Amateka y'ibihugu inzego nyinshi z'ubutasi zivuga kubera kwifuza ububasha cyangwa kwagura imbaraga ku isi, ariko kuri leta ya Israel ivuka ry'urwego rwayo rw'ubutasi rwakomotse ku kintu kimwe gusa: kurokoka. Kugira ngo usobanukirwe neza ubutasi bwa Israel aribwo Mossad, ugomba kureba uko isi yari imeze mu mwaka w'1948. Igihugu gishya cyari kimaze kuvuka, cyari igihugu kitagira imipaka iteganye, gifite abaturage bake kandi nyine kiri no mu gace abaturanyi bose bashakaga kukirimbura icyo gihe. Mu gihe ibindi bihugu byubukaga amashyirahamwe manini y'igisirikare, David Ben-Gurion, minisitiri w'intebe wa mbere wa Israel, yabonye ko imbunda n'ingabo bitazaba bihagije. Israel ntiyashoboraga gutsindwa n'intambara n'imwe. Aho rero niho haturutse igitekerezo cy'uko bagomba kumenya neza ibibera mu bipangu by'abaturanyi babo mbere y'uko isasu rya mbere rivuga. Mbere y'uko Mossad ibaho hari akajagari. Amakuru y'ubutasi yakundaga gukusanywa n'itsinda ryitwa Shai, ishami ry'ubutasi bwa Hagana, umutwe w'inyeshyamba z'Abayahudi. Bari abahanga rero, ariko bitwaraga nk'abantu batabigize umwuga. Bari abacuruzi, abanyeshuri, abahinzi bamaraga ijoro bateze amatwi abasirikare b'Abongereza cyangwa se nyine bakurikira imigendere y'ingabo z'Abarabu. Mu kiganiro cyacu cya none tugiye kurebera hamwe uko rumwe mu nzego zikomeye z'ubutasi ku isi rwubatswe nk'uko zavutse. Inyandiko nyinshi z'amateka zanditswe n'ibitangazamakuru bikomeye mu isi, zanditseho byinshi cyane rwose, akaba ari nabyo tugiye kugarukaho mu kiganiro cyacu. Twitwa Kigali Post, yumva nk'ibisanzwe nitwa The Green. Kubaha ibyegeranyo byiza, amakuru meza n'inkuru zicukumbuye, si ibyo n'inginga gusa. Urambabaje niba utarakora subscribe. Ikaze mwese. Gutegura ikiganiro nasomye inyandiko za France 24, ABC News, BBC News, Le Monde na Al Jazeera, nshakamo inkuru zose zanditswe kuri Mossad. Umva rero ibyo nabonye. Ubwo leta yari imaze gushingwa, Shai yarasheshwe. Inshingano zayo rero zagabanywemo ubutasi bwa gisirikare, ubw'imbere mu gihugu n'ishami rito rya politike muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga. Ariko uko kwigabanya kwayo kwateje ikibazo. Amakuru yarayishirwaga, inzego ntizamvugaga rumwe. Mu mpera z'1949, David Ben-Gurion yabonye ko nyine niba koko ukuboko kw'ibumoso kutazi iby'ukw'iburyo gukora, igihugu kizageraho kigahungabana. Yakeneraga ihuriro, ikigo kimwe nyine gishinzwe gusesengura amabanga yose ya Israel. Kuwa 13 Ukuboza mu 1949 hatanzwe ibaruwa y'ibanga rikomeye. Ntiyagaragaraga nk'icyangombwa cy'amavuko cy'urwego rw'ibitangaza, yagaragaraga nk'ibaruwa isanzwe y'ubuyobozi bwa Ben-Gurion. Ben-Gurion yategetse ishingwa rya Mossad Lahotei, ikigo nyine gicunga ihuzabikorwa. Uyu mugabo rero watoranyijwe kuyobora uyu mushinga yari Reveni Shilowa. Shilowa ntiyari umuntu w'ikirangirire cyangwa se nyine ugaragara cyane. Yari umugabo unanutse w'umuhanga kandi wakundaga ibanga bikabije, ku buryo bagenzi be bamuhaye akazina ka Nyiraceceka. Intego ya Shilowa yari yoroheje. Israel yari nk'ikirwa gito mu nyanja nini. Kugira ngo irokoke rero yagombaga kubaka ibiraro, n'umuntu wese wumvaga ko ari mu muhezo mu burasirazuba bwo hagati. Mu myaka ibiri ya mbere, kuva mu 1949 kugeza mu 1951, Mossad ntiyari urwego rukora ibikorwa byo mu muhanda, yari ihuriro ry'amakuru. Niba ubutasi bwa gisirikare i Cairo bwarabonaga ikarita, maze umudiplomate uri i Paris akumva amakuru y'ibihuha, akazi ka Shiro kari ako gushyira ayo makuru yombi ku meza amwe, ubundi agasesengurwa agakuramo icy'ingenzi. Nyamara iri huzabikorwa ntiryatangaga umusaruro. Abayobozi b'ubutasi bwa gisirikare rero ntibashakaga guhabwa amabwiriza n'umuntu utari umusirikare nka Shilowa. Hatangiye amakimbirane ku ngengo y'imari, ku nshingano zo mu Burayi, no ku muntu wese ugomba kuvugana na minisitiri w'intebe. Ben-Gurion, umugabo uzwiho kutagira ukwihangana, yafashe icyemezo cy'uko urwego rugomba kuvugururwa rukaba rushya rwose. Muri Werurwe mu 1951 nibwo Mossad tuzi uyu munsi yavutse mu by'ukuri.
Ben Gurion yatanze amabwiriza mashya akura urwego mu maboko ya Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ruba mu nzego zigenga. Icy'ingenzi kurushaho rero yategetse ko umuyobozi wa Mossad azajya agenzurwa n'umuntu umwe gusa ariwe Minisitiri w'Intebe. Uyu wari umwanya ukomeye rero mu mateka ya Israel birumvikana. Byasobanuraga ko Mossad ikora hanze y'amategeko asanzwe agenga inzego za leta. Ntibagombaga gusobanurira inteko ishinga amategeko, ntibanagombaga kumvira umugaba mukuru w'ingabo. Bahindutse ukuboko kw'ibanga kwa Minisitiri w'Intebe. Y'iri vugurura undi mugabo ukomeye ku isi nyine yahise aza ariwe nyine umukuru wa Mossad, Isser Hareri. Niba Shirowa yari umwubatsi washushanyije inzu, Isser Hareri we yari umuyobozi w'ubwubatsi wubatse nyine inkuta mu cyumba. Hareri yari umugabo mugufi ariko ufite imbaraga zidasanzwe, wari warahunze ubumwe bw'Abasoviyeti akiri muto. Yazanye imitekerereze y'ubwitange bukomeye. Buryo ku buyobozi bwe Mossad yaranzwe no gukoresha bike mu kwitangira akazi bidasubirwaho. Hareri ntiyashakaga abakozi bakorera amafaranga, ahubwo yashakaga abakozi nyine bemera gukorera igihugu. Yakuye abakozi mu matsinda y'abahinzi, ashaka abagabo n'abagore bafite imbaraga z'umubiri kandi biyemeje kurinda amateka y'Abayahudi. Ibi byabereye umuco udasanzwe, aho abakozi batabonaga akazi nko gushaka amaramuko, ahubwo babonaga nk'inshingano zo gucunga igihugu. Hagati mu mwaka w'1950 Mossad yatangiye kwerekana imbaraga zayo ku isi. Kubera ko Israel yari irembejwe n'abanzi b'Abarabu, Mossad yashyizeho ihame ryo gukorera kure. Igitekerezo cyari cyo kurenga abaturanyi babo ba hafi maze bakubaka ubucuti bw'ibanga n'abanzi b'abanzi babo. Abakozi ba Mossad batangiye gukorera mu mibereho y'ibanga mu bihugu bya Irani, Turukiya na Ethiopia. Babaga amabanga gusa, ahubwo bakoraga nk'abadiplomate b'ibanga. Batangaga amahugurwa, bagasangira amakuru ku mbaraga z'Abasoviyete kandi bakubaka umutekano w'Abayahudi bari batuye muri ibyo bihugu. Imwe mu nshingano zikomeye za mbere ntiyari ugushimuta cyangwa kwica, yari ugutabara. Mossad yayoboye igikorwa cy'ibanga cyo gucyura Abayahudi barenga 100,000 bakurwa muri Iraq bajyanwa muri Israel. Ibi byahaye Mossad isura ebyiri: yari urwego rw'ubutasi rwa leta ariko nanone kandi yari ingabo ikingira Abayahudi aho bari hose ku isi. Ibi byabahaye imbaraga CIA cyangwa KGB zitashoboraga kugira. Bari bafite inshuti z'abafatanyabikorwa mu mijyi yose ku isi aho Abayahudi bari batuye. Mu myaka 10 ya mbere isi ntiyari izi izina Mossad, kuko nyine yitwaga Mossad cyangwa se nyine ikigo. Ibyo byahindutse muri Gicurasi mu 1960. Mu myaka itari mike Mossad yari imaze igihe ihiga uwitwa Adolf Eichmann, umwe mu bayobozi bakuru bateguye itsemba ry'Abayahudi Holocaust, wari waraburiwe irengero muri Amerika y'Epfo. Amakuru amaze kumenyekana ko aba muri Argentine akoresheje izina ry'irihimbano, Isser Hareri ntiyohereje itsinda gusa, ahubwo nawe yajyanye nabo. Icyo gikorwa cyari gihangana ubumenyi bwo gutegura. Bamwishe, ahubwo baramushimuse bamutera umuti umusinziriza, bamwambika umwenda w'abakozi b'indege, maze nyine bahita bamushyira mu ndege ya Israel. Icyo gihe Ben Gurion yahagurutse mu nteko maze avuga ko Adolf Eichmann ari muri Israel kandi azagizwe imbere y'ubucamanza. Isi yose irikanga. Mu kanya gato ikigo gicunga ihuzabikorwa ntiyari kiri ibiro byo muri Tel Aviv, cyari kibaye urwego ruhamye kandi ruhambaye rushobora kugira hakurya y'inyanja ya Atlantika, rukarenga ku busugire bw'ikindi gihugu, rukazana umwicanyi w'intambara imbere y'ubucamanza nta n'isasu rirashwe. Icyo gikorwa cyatumye Mossad imenyekana nk'urwego rw'ubuhanga n'ubushishozi bw'amahanga. Iyo dusubije amaso inyuma ku nkomoko ya Mossad, tubona urwego rwabyawe n'ibihe bikomeye by'ikinyejana cya 20. Yavukiye mu mivumbi y'itsemba rya Holocaust mu muriro w'intambara yo mu 1948. Kuva mu ntangiriro iciriritse nk'ibiro bito byihuza bikorwa byari bifite ameza make n'amatelefone ashaje, yaje guhinduka igihangange ku isi ku bijyanye n'intambara z'ikoranabuhanga, cyber warfare n'ibikorwa by'ibanga bikomeye. Ariko mu mizi yayo, umuco wayo ndetse yewe uracyari wa wundi wo mu 1949. Mu rwego rwishingikirizaga ku muntu, ukwemera ku itsinda rito ry'abantu biyemeje gukora ibishoboka byose mu guhindura amateka. Intego ya Mossad ikubiye mu gitabo cy'imigani kiri muri Bibiliya kivuga ngo ahatari inama abantu barahanyura, ariko nyine mu bajyanama benshi haba agakiza. Ni urwibutso rugaragaza ko mu rwego rw'ubutasi utsinda atari ufite ijwi rirusha ayandi gusakuza, ahubwo nutega amatwi cyane mu mwijima. Mossad rero ntiyaremwe kuko Israel yashakaga kuba igihangange. Yaremwe mu 1949. Bumvaga ko nta bundi buryo buhari bwo kubageza
intsinzi yabo. Iyo turebye amateka y'ibikorwa bya Mossad hari ubutumwa bune bwihariye bwafatwa nk'ibihangano mu nzego z'ubutasi, ariko nyine muri icyo gikorwa byagiye bigaragara ko mu bihe bishya by'ubushishozi bw'uru rwego nyine ibi bihe bine aribyo byaranze intego zabo. Ahambere ni intsinzi y'imyitwarire, aho nyine bafashe uyu Adolf Eichmann muri 1960. Igikorwa cy'amateka kurusha ibindi mu bijyanye n'imitegurire n'uburemere bw'imyitwarire cyari ugushimutwa kwa Adolf Eichmann muri Argentine. Uyu mugabo wari uzwi nk'umwubatsi wa Holocaust yabagaho akoresha izina rya Ricardo Clemente, yibwiraga ko nyine atekanye hakurya y'inyanja. Abatasi ba Mossad baramukurikiranye mu muhanda wa kure i Buenos Aires, bamufatira mu mwijima, bamugumisha mu nzu y'ibanga iminsi 9 yose kugira ngo nyine bamukure mu gihugu, bamuteye imiti imusinziriza maze bamwambika umwenda w'abakozi b'indege y'Abayisiraheli. Babwira abashinzwe umutekano ku kibuga cy'indege ko ari umukozi wagize ikibazo cy'ubuzima kitari gikomeye. Iki gikorwa cyatumye Mossad ikora urwego rw'ubutasi bwo mu karere ihinduka imbaraga mpuzamahanga, ishobora kugira ahariho hose ku isi kugira ngo itange ubutabera. Uwitwa El Cohen wo muri Syria nawe mu 1961 kugeza mu 1965 nawe yarafashwe. Mu bijyanye n'ubutasi bwo kwinjira ku muryango, amateka ya El Cohen nta handi wayasanga. Mu myaka itari mike Cohen yabaye Damasco akoresheje umwirondoro wa Kamal Amani Thabet, umucuruzi w'umukire cyane w'i Damasco. Yatsinze mu buryo buhambaye bwo kuba inshuti y'abayobozi bakuru ba Syria, mu buryo byagezaho atekerezwaho nk'uwaba minisitiri w'ingabo wungirije. Intambwe ya rurangiranwa yari umushinga w'ubuhanga. Yasabye abasirikare ba Syria gutera ibiti ku birindiro byabo byo ku misozi ya Golani kugira ngo abasirikare babone igicucu. Mu by'ukuri ibyo biti byaje gukoreshwa n'igisirikare cya Israel nk'ibimenyetso bihoraho kandi bigaragara. Ubwo intambara y'iminsi 6 yatangiraga muri 1967, abapilote n'abamanura amabombe ba Israel bakoresheje ibyo biti neza kugira ngo barimbure ibirindiro bya Syria badahusha na gato. Igishushanyo mbonera cy'ubutabazi nyine Operation Entebbe, iyi noneho ni operasiyo yabereye haruguru muri Uganda rwose mu 1976. Mu gihe ubutabazi bwo mu 1976 bwo gucungura bashimuswe muri Uganda bakunze kwizihizwa nk'intsinzi ya gisirikare, bwari mbere na mbere intsinzi y'ubutasi bwa Mossad. Kugira ngo bitegure icyo gitero, abatasi ba Mossad bakusanyije amakuru menshi cyane mu minsi mike cyane. Bageze aho babaza abashimuswe bari bararekuwe kugira ngo nyine bamenye neza aho abashimusi bari bahagaze, kandi nyine bakoresheje amahirwe yihariye y'amateka. Bavumbuye ko inyubako y'ikibuga cy'indege cya Uganda Entebbe yari yarubatswe n'ikigo cy'ubwubatsi cy'Abayisiraheli mu myaka yashize. Mossad yabonye igishushanyo mbonera cy'umwimerere y'iyo nyubako, bituma amatsinda y'abatasi babo n'abatabazi yubaka inyubako imeze neza nk'iyo mu butayu bwa Isiraheli kugira ngo bimenyereze icyo gitero. Hatari hayo makuru meza, ubwo butabazi bw'inkubiri ntibwari gushoboka. Muri Iran naho higeze kuba akantu gahambaye, habaye ubujura nyine buhambaye bw'ibyo inyandiko za nucleaire muri 2018. Kwibwa kw'inyandiko z'ibanga za nucleaire za Iran muri 2018 bihagarariye iherezo ry'ubuhanga buhambaye mu bikorwa by'ikoranabuhanga rigezweho. Mu ijoro rimwe gusa isinda ry'abatasi barenga 24 bamenye inzu isanzwe mu mutima wa Teherani. Bakoresheje uburyo bwo gukata bwihariye bushobora gushongesha ibyuma ku bushyuhe bwa °C 1980. Baciye mu masanduku 32 manini kugira ngo bakuremo toni n'igice z'inyandiko n'amafishi ya mudasobwa. Bafashe amafoto n'ibimenyetso gusa, ahubwo bajyanye inyandiko zose zisobanura mu gihugu. Bakoresheje amakamyo mbere yuko nyine abayobozi ba Iran bamenya ko inzu yabo yavogerewe. Iki gikorwa cyari kigamije kwerekana ko Mossad ishobora kwinjira mu nzego zirinzwe kurusha izindi z'umwanzi wabo, bagatwara ibyo bashaka maze nyine ntibanasige n'urwara rwo kwishima.